urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rurimo rurasaba urubyiruko n'abandi bantu kwirinda kugwa mu cyaha cyo gukangisha gusebanya hagamijwe kubona indonke cyangwa izindi nyungu izo arizo zose kuko gihanwa n'amategeko. Jean Paul Maniraho afatanyije na Joseph Mushimire baratubwira ibindi. Urubyiruko n'abandi twaganiriye bavuga ko iki cyaha gifitanye isano n'iterambere ry'ikoranabuhanga ndetse n'imikoreshereze y'imbuga nkoranyambaga. Ashobora kuba kwanga cyangwa ari umuntu tuvuge urumubosi wenda ku kazi runaka hari umushaka gukuraho agakoresha uwo muntu amugutumyeho kugira ngo aze mufate ayo mafoto wenda uzi kuvuga ati genda umukange cyangwa unayashyire hanze bigaragara yuko ari umuntu uri mu makosa kandi ari umuyobozi agushyira hanze atabizi wowe utabizi yuko yagusize hanze ubwo rero urumva ko bitewe n'ikintu aba ashaka gukora bari ikibazo nk'abayobozi bagomba gufata nk'uwo muntu wakoze icyo kintu bakamubaza impamvu aba yabiteye byaba ngombwa bakanamuhana kuko ntabwo aba ari byiza. Uko mbyumva numva ngo hari igihe uryamana n'umuntu utigeze sinzi utigeze wenda atigeze anabona ufata na telefone ngo ube wa mukamera ariko ejo yazajya kubona akabona ari ku mbuga nkoranyambaga yambaye ubusa ari hehe. Icyo kintu ni ikintu giteye isoni nta nubwo byakabaye mu muco w'abanyarwanda rwose. Ahubwo icyo kintu bagakwiye no kukiremereza mu bihano bagashaka ingingo iremereye abo bantu ibyo bintu bakabicikaho. Umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB Dr Murangira Thierry avuga ko RIB itazihanganira umuntu wese uzongera kugaragaraho iki cyaha. Hari aho umukobwa n'umuhungu bavuga ko bakundana bagakundana nibyo bakageraho igihe bumva ngo umwe yisanzuye ku wundi aho umwe ashobora gusaba undi amafoto yambaye uko undi yifuza undi nawe akayamuha uko yamusabye ubwo birumvikana ndavuga ubusa cyangwa se akaba yarayamufotoye nk'abantu bitwa ngo bakundana noneho bagira icyo bapfa gatoya umwe akavuga ati nudakora ibi aya mafoto yawe ndayashyira hanze. Hariho rero n'abagera ku rwego aho umwe asaba undi amafaranga akahora amusaba amafaranga. Icyo tuvuga rero kuri iki cyaha kimeze gutya wowe muntu bakangishe gusebanya kubera amafoto yawe bafite cyangwa se ikindi icyo tugusaba ni uko uza ku rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ugatanga ikirego kitwa gukangisha gusebanya blackmailing cyangwa chantage. Aba kuki cyaha gikurikiranwa mu buryo burinda amabanga y'uwashakaga gusebywa ari nayo mpamvu RIB ikangurira uwahura n'iki kibazo kutazuyaza mu kuyegera. Hariho n'ugira ubwoba ati ese ninjya hariya ntibimenyekana twebwije mu rwego rw'ubugenza cyane RIB ibanga ni ibintu dusabwa kubika ibanga nta handi biba bizagaragara kuko ikibi cy'uriya muntu ukangisha gusebanya iyo umwatsa yakwatsa amafaranga ukayamuha neja zakwa kandi ndetse kwa kemenshi kuko yamaze kubona ko ibyo agukangisha byaguteye ubwoba. Icyaha cyo gukangisha gusebanya ni igikorwa cyo gusaba umuntu umukono ku nyandiko kwemera cyangwa uguhakana inshingano ugutangaza ibanga uguhabwa amafaranga cyangwa ikindi kintu icyo ari cyo cyose hakoreshejwe gukangisha uwo muntu cyangwa undi muntu ikangwa rye ryagira ingaruka ku wakorewe icyaha kumurega gutangaza cyangwa kumuvugaho ibintu bishobora kumutesha agaciro byaba ari ukuri cyangwa atari ukuri. Iyo gihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kiri hagati y'umwaka umwe n'imyaka itatu n'ihazabu iri hagati y'100,000 to 300,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Iyo ukangisha undi kumusebya afashwe yamaze kubikora ahanishwa igifungo kiri hagati y'imyaka itatu n'imyaka itanu agatanga n'ihazabu iri hagati ya 1,000,000 to 1,200,000 z'amafaranga y'u Rwanda. Jean Paul Maniraho, i Kigali.